iramubabarira. Ntibivuzeyo ko umukobwa afite umusatsi kushobora kuba wowe gutya utawufite se ukora ibyaha nka miliyari ebyiri ku munsi, kandi njye nshobora kuba afite ubwanwa n'umusatsi ntanakora nk'ibyaha birindwi byonyine. Ibyo ni byo ushaka kurya amafaranga? Mi mba muganga ntubiseka ariko si ugukodesha ibipimo urumva, ukazana n'utundi tuntu tuba dukenewe kwa muganga. Wowe wijya kure, ibyo ntibizakunanira nka efe. Wijya kure, tangira kujya mu by'uburokore kugira ngo nazamukubita, kugira ngo nazamuhiraho. Ahubwo yabahinze ubwenge, nimushake mukizwe nawe neza kuko ndabazi. Abavandimwe babiri ngo sande ndimo ndasoma ijambo ry'Imana ari mirongo pase yamukiye gusoma muri no minsi ibyo ndimo ndasoma ijambo ry'Imana. Mustar ufite icyanwa kingana gutyo umusatsi yabana siko mu rusengero rwacu utakinjiramo ba ubwo se ko iki ntakinjira mu rusengero rwacu wawe uri umustari ntabwo nari nzi ko n'abastari basoma bibiliya yabana. Umunyamerika niwe wavuze neza bati ngo don't judge a book its cover. Ni urugero niba ubonye igitabo nyine ukabona ikiriya gifuniko cy'inyuma kirashaje, wikwita kwa kiriya gitabo, ahubwo reba ibwenge buri muri icyo gitabo. Rero kuba ubwanwa ibyo ntibyabuze umutima wanjye. Ni umusitari usatse ungana gutya icyanwa ni cyose wa ariko se ko twabye kuganira ntabwo nabamenye ariko ya ntabwo watumenye nibyo ni ukuri. Ariko hano dusanzwe tuhagenda rero wenda twajyaga tuza muri nko ku ishuri. Nanjye ntabwo hashize igihe gito ndangije mvuye ku ishuri nuko nyine narabona akazi nanjye ubu ntabwo umusanzanga ndumushomeri ariko amazina yanjye ni Damiye. Ndi inshuti ya Dominique. Ok, Dominique yarakuvuga. Ni njyewe papa. Ni wowe yowe. Ni wowe wakundaga kumusetsa. Ni njyewe burya ni njyewe. Twarakoranye mu gaciro ahantu twacuraga imbabura. Ese nawe wacuraga imbabura? Nuko ubuzima bwanjye bwarahindutse. Sigaye nicururiza imyenda, ubuzima bwarahindutse do. Ntoki ni nk'iz'umwana. Ubucuruza stili izi ni stili. Nawe urabona. Nanjye nitwa Joshua. Joshua. Ni njye ukurikira Eric. Usikara n'undi muvandimwe bita Eric. Ariko Eric nigeze kumubona we. We yarangije mbere yanjye, ubwo ushobora kuba umuziranye. Ariko musa. Afite icyamwe kabisa. Rero intara y'ukuntu bimeze. Imana ntabwo ireba ngo ufite ubwanwa ngo ufite. Ariko se ntiwibuka niba nibo ujya usoma Bibiliya. Hari inkuru y'umukobwa w'indaya. Yesu yaje kuri Yesu, Yesu agira gute amubabarira ibyaha bye kuko yazanye umutima umenetse aramubabarira. Ntiyitaye ngo kuko ni indaya ngo kuko ngo afite biriya bintu cyaha iramubabarira. Ntibivuze yuko umukobwa afite umusatsi kushobora kuba wowe gutya utawufite se ukora ibyaha nka miliyari ebyiri ku munsi, kandi njye nshobora kuba afite ubwanwa n'umusatsi ntanakora nk'ibyaha birindwi byonyine. Ibyo ni byo
Ana mugani. Yes, ashaka bafite imiti minenetse. Kandi biyoroheje batishyira hejuru. Agakiza keza rero Imana ikugumishemo. Murakoze cyane kaize. Ah, samakuru ya Dominique. Dominique yine. Buzaumbihera kwa Dominique ari cyoso cyane. Dominique nawe kiba. Kandi Dominique yajyaga mbwira ko buri yazaba mu producer ukora indirimbo. Ari ni gene ngeze kubona afite igiscreen kingana gutya. Kinini cyane. Ingira n'inzozi ze yazigezeho nyine kuko yajyaga mbwira ngazaba mu producer. Dominique ni umucuzi w'imbabura. Atsimbabura nyine wowe wagize amahirwe ukavamo. Aracyakorana n'umutipe Karisa ubwo niba na Karisa sinzi niba umuzi. He Karisa namuzi wawe ndi muremure. Aracyakorana yo ngo. Karisa wahoraga arakaye. Ufite umutwe munini muko. Yararakaraga ariko nayo yaganiraga yaduteraga story. Ariko Dominique mwije kuri Dominique yaravuze nawe kibaho. Ngo iki? Dominique akora muzi. Kuva ryari? Bazo byabaye ariko nyina nyeka ko ari cyo kibazo cyatumye ndavahana ahubwo dukeka ko bashobora kuba baramushimuse ariko ibaze ubuse ntiyashize uzi igihe gishize tumubuze ni kirekire niyo mpamvu nahamagaraga nimero ye sinyibone nahamagara n'uriya muvandimwe wundi twakoranaga nawe nimero ye sinyibone ngira mubaza amakuru muvandimwe yaraheze Dominique twaramubuze No surebo ngo nakubwiraga bitayirike afite akazi uza amafaranga amaze kubitakaza mu kujya motoneri tubone Dominique ama yange none ndumva ari amabara yarabuze kabisa yarabuze mu Rwanda se barashemuta aho natwe byacyo niba ari kugushimuta niba yaragize ngo uyano nyine hari ibibazo twagiranye nyine mu muryango urabizi ko abavandimwe bagomba kugirana ibibazo tugiranye ibibazo hashize igihe gitoya Ni kenya. Ego rata ni bibazo mwagiranye. Ndabibona no mu maso ya. Mufitanye bibazo? Basi ndangira ahantu hari. Icyo bibazo bya wasangaraho byamunyujije. Ahubwo wenda nk'ubufasha waduha. Kuko urabizi nyine abacuzi bimbabura. Amuziranye mu mufite inshuti nyinshi, abagira benshi. Wowe turifuza yuko niba bishoboka. Wareba no muri zo nshuti zanyu nyine nk'aho bakarisa. Karisa we twaramurebye. Natwe tujye kumusureba ku kazi ke turamubona. Ukareba niba hari izindi nshuti nyine mwagiye mukorana wenda Dominique yaba ari hari kuko twebwe twaramubuze dukeka ko wenda biba ari ibyo bibazo byatumye wenda abahunze ariko ikindi kiki twemeza yuko atari ibyo bibazo nuko umukozi yazanye akiri hano ariko none ndumiwe Karisa se kare mu mbabura nanye nkaba ndi mu myenda ahubwo muri kubura gushakira kuri Karisa mugashakira imbabura mu myenda ntago bishoboka ahubwo naye mubwiye ngo niba Karisa twaramubuze twaramubuzeho Dominique ushobora kuba ufite undi mushuti none se mwakoraga muri batatu mu gacinjiro kose reka nongere ntekereze ndebera twadufite inshuti nyinshi nyine twe ahubwo ndaza kubaza Karisa nawe mubaze ko nta muri babandi bandi uraza kumfasha naho mpe nimero za Karisa ngo meze nkore nangiye menye abantu twakoranaga kuko bamwe naranabibagiwe rega narakize nsigaye incuruza imyenda navuye mu mbabura wowe wakira uruya mu roho kuwirwa udondadonda ukabigumamo ibyo ngibyo byo kuba utunze amanimero yabo nanjye nagezeho ndihenura nzi nimero zabo ndazita ariko uzi ko Dominique yaratumye inzu Dominique akimara kuba nagize inzozi uyu munsi narotaga yapfuye ari njye nigeze kurota ari mu ishyamba yapfiriye mu ishyamba reka njye ndavuga ati tafata umwanzuro ndavuga ati ngomba gukizwa namusengera pakabonetse. Nirije iminsi itatu ntarya. Pasteri wanjye aramfasha. Korari yose iramfasha kugira ngo tureko Dominique yaboneka. Ubwo urambwira yuko nk'abavandi nk'umuvandimwe hari icyo nari gukora. Ariko ugomba gukizwa na mugana. Eh ngomba gukizwa. Ni ukuri burya gukizwa kwa igufite ishingiro. Hey. Warakijijwe kugira ushaka umuvandimwe umubona. No no bimeze nka birya bya Esther mu Bayuda. Eh igi Mordekayi yarari mu gutaka tabaza ku mwamikazi. Hey. Sikare byo. Ariko ziko nibuka ku mwamikazi yabwiye
abayuda ngo basenge ngo bazabashe gutuma nawe ngabone uko atera intambwe ngagane bwami aho cyo wakijijwe rya ko numva bibiliya nawe agakiza ko nari nkamazemo iminsi nari nkamazemo igihe kinini pe nyine ubwo uko tuzajya gahoro gahoro nzagenda nkubwira ndi ibyo bibazo twagenda uhura nabyo byo twatumiranye ariko Dominique yari umufunga mutwe sinzi ukuntu ngo mwari mubanye sinzi ukuntu nawe mubanye rwose yego sinabikubwira no nanga kuko sinshaka kuva mu mavuta usanze kuko ibyo bintu tubivuze buri gihe binkura mu mavuta nzabikubwira tuzabikubwira aho ndi kumwe na Eric ariko ugomba kumubwiraho na gato muvandimwe wawe mbwira nyine mbwira neza kanze ho guhinga indi mambo y'imbibiritsi maze mbwira neza ukuntu bimeze mva rero mutabazi afite gahunda yo gushaka umuganga wakavura Dominique ngo gakira vuba ngo amafaranga yose azashaka azayamo none ubwo ngiye njye ngo ibyose mbifitemo iyi nyuma tuza gato ndagira ngo uwo muganga azabe wowe ushaka kurya amafaranga mi mba muganga ntubiseke ariko si ugukodesha ibipimo urumva ukazana n'utundi tuntu tuba dukenewe kwa muganga wowe wijya kure ibyo ntibizakunanira nka wijya kure twakinnye nyinshi rega urumva ako kumbwira ngo ngiye gukina ari kumugwaga urumva wari fiye gusa noneho yiyongeyeho ikindi kintu dokikuru dokita fiye ayiwe mbaje ute nabitekereje gute sha kuzwa nkwemeye fo navuze nti uyu mugabo ashaka kuvuza Dominique agahita akira kandi ntabwo nshaka ko Dominique akira vuba urumva ndashaka kubanza kumuriraho amafaranga urumva kandi ndabizi mutabazi azajya yamba noneho wowe uzajya uvuga imiti ikomeye cyane akeneye igura amafaranga menshi kumva wabaho mu buzima waciye akenge siko ukaze ariko uyu mujyi uragira ngo ushobora kwigishije ntabwo nawe ubabariyemo umva ibyo bindekera sibyo uriya ngo ni mutabazi ngo ni iki tugiye kumurya amafaranga ku buryo naramukamenye ngo twamukinnye agakina batavuga tuba ni aba mbere abimenya gute se naramuka abimenye ako imbere yawe uzi uhameze ute wagiye ureka tugomba gukoresha uko bishoboka kose mutabazi ntazigera amenya uyu mukino tugiye twakina ugomba kwigira dogiteri urumva uri serieuse ukaza umubwira imiti ya yindi ihenze itari munsi umva umuto ntuzigere ujya munsi y'50,000 ni ukubwira ko arwaye indwara zikomeye nitura nayo bisaba kujya hanze kujya kumuvuriza mu Buhinde uva ibyo ndabishoboye yarambwiye ngo azakoresha uko ashoboye kose icyo nzamusaba cyose ariko tuzajya ni Mozambique ndi tayari kugufasha tukarya amafaranga njye hariho amafaranga nta kintu ntakora umva mbwiye ku isi mana yanjye nta kintu ntakora nizere ko utazazana ibintu bike wigira ikibazo amafaranga azajyamo tuzatujyaga batatu umva gutya kabiri sekani senkani ibyo byo nabyemeye unasanze wamije kurya amafaranga njyenyine ndakuzi ndakuzi wangambanira ariko kubera ko gakino tuzagakinana aho ngaho nagufatishije humura umwe tugiye kugakinana noneho ducanga umugabo sasa avuga ati nawe n'abakobwa hariya abo ntari bye kuva waba wari umpamagariye ikintu kizima utabanje kungora ngo ngire iki urakoze pe urakoze uriya mugabo ati murya amafaranga ariko baranandahiye bagaragara amafaranga cyane wasa nayo famiye yose urumva famiye yose nta mukene
nta mukino ubamo shatika vuba sasa rero wayitekereye pasta nyine nange reka njye kurya mu rugo nase ko bigiye ku byo bigiye gushya wanditse wabishabura gato nkuri byanjye se bikaribwa nande kuri wari kureka no muri kigali nawe meni biryo ayasha reka ngende sa turi kumwe umva sore nago ngwirekeje oya ntacyo komeje te gutekereye abarwayi bawe sawo gusese mu kato twatuye kune nawe najye ndaze no kuguhamagara kuri telefone mukanda kufi ukunda amafaranga ukunda amafaranga ati bikunda isagurukira mu bicu ndabizi ndabizi fiye ari kuzandaguza kubera ko agakina tugiye kugakinana ntagazandaburiza nawe akeneye amafaranga akunda ibigambo ngira ubundi wabikuye he hari uwo wabigutumye wo uragenda ukajya kuranya na Joshua mugiye ngo nakubwiye ibigambo ugende namuniranya aho ubeshya guza hari nge hari binigeze uvuga ngo ugende ubwire ubwe Joshua wundi bya bintu wabikuye wundi warugamije sibyo bira bigambo so wabivuze hari ikintu nongiyeho bira bigambo nge nagenda avuga ngo Joshua ngo nimbwa ngo arike ngo nimbwa ngo nakishoboye ngo naki akundi mwagiye mukizwa mugakizwa neza mwagiye mumenyaye Najya manya bo muri uwo mucyagaciro asubundi warugamije iki ubwire warugamije iki ujya kunanya na Joshua akora bizi ibintu ngemba mvuga nta bintu ndo ibintu mvuga byose banabihagaze urumva wabegara n'amaguru yawe n'amaboko yawe n'amane yawe n'umutwe wawe ngo shinga umutwe noneho ubihagarare eh ako mane reka tuvugishe ukuri urabona ufite imbaraga mana so kuba wavuga ibyo bintu mana imbaraga asubona muri urugo ari umuntu wamwita ako nugiye n'ubwoba asibona Joshua yahaninye utekereza iki no guti yose kuba bimubwira cyane hano mwanya ivura wagize imana uhinda usanga yaragize ito uzajya mugira ubwoba ngo mwitwaze ngo ni uburokore ngo murakijijwe wavuze ko ari ubwoba yagize Ago yarabivye aravuga ningo. Ngoki? Urawe afti. Ago yabonye nangiye kujya muri gym. Navuga rero noneho ura mukozi yatuzi. Atangiye kujya mu byo burokore kugira ngo nazamukubita kugira ngo nazamuhera. Ahubwo yabahenze ubwenge. Nimushake mukizwe nawe neza. Kuko ndabazi. Umva ye. Kuskuze. Ibyo bintu uvuze kandi ndamutse nongiye nkabivuga. Wabura te narakubeshye ariko witonde mana mbere ka mubwire bacyane ago itonde kuko mwebwe ago n'undi buherewe nushake witonde ufungugura umunwa rwawe kuko hano muri urugo nanunye wankubita uhereye kuri wowe ukageza kuri Joshua ukageza no kuri Eric ako wiyumva mi mu rugo nanunye wankubita ugishe kuri wiyumva mi ako nanubwo bugira wiyumva mi iki Ese bigabyo sagiye ubwira Joshua. Ese wagize ngo nuburokore se byabiteye nubugoma agira uzi ngo naba yaranyise yaranjanya ndigira ngo afite imbaraga. Ahubwo yabonye ko mu rushi imbaraga. Agira ubwo atavuje mu burokore kwisabishwa imbabazi ngo nakumusuzugura ngo nari iki ariko witonde bigambo uvuga. Urumva? Azakumena urwo rutwe subiramo. Subira mibi bivuze abavandimwe babyi abavandimwe babyi umwana muto mufata nabi ni muziko gato gakura abavandimwe babiri